ese izina Yakobo risobanura iki? Bisobanura ngo ni umuntu ufata mugenzi we agatsitsinda akamujugunya imbere agahagarara aho yarari. Ni Yakobo nico bisobanura mu gihe burayo. Nike kintu kidasanzwe kivugwa mu rwandiko rwa Yakobo mu mateka? Ikintu kidasanzwe mu mateka kivugwa ku rwandiko rwa Yakobo ntabwo abantu bari babizi, ariko nico gitabo canditswe mbere mu isezerano risha. Ni kuko abantu bamwe badakunda gusoma urwandiko rwa Yakobo. Hari impamvu ebyiri abantu barutinya cyangwa barwanga. Ese ari ba Yakobo bangahe muri Bibiliya? None kwihangana kuvugwa muri urwandiko rwa Yakobo kuva ku muntu bwe cyangwa kuva ku Mana? Ni ryari kurobanura ku butoni mu bantu vyemegwa kandi Yakobo yaranditse ko kurobanura atari byiza iso muri gice cya kabiri? Ni uko bavuga ko ururimi ari umuriro muri urwandiko rwa Yakobo. Yakobo yerekana ingaruka mbi ku bantu bagira imitima ibiri. Iyo mitima ibiri ni iyi: imitima ibiri ni ugukorera ijuru n'isi. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga gusenga everyday umurongo hamwe ukuri yo tugunyuraho ijambo ry'Imana. Senga uzanesha. Reka gusuhuze inshuti ya Gusenga everyday, nizere ko mumeze neza mu bisanzwe kumwe nanje Manakiza Edouard abari mu Rwanda. Shalom shalom abari mu Burundi, abo muri Afrika mwese mumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge n'ikinyabwisha. Shalom turakunda ni Gusenga everyday. Abari ku mugabane w'Uburayi, shalom turakunda muri inshuti zacu. Abari ku mugabane wa Aziya, shalom turakunda muri inshuti zacu. Abari ku mugabane wa Burayi mukukana ibiganiro bya Gusenga everyday, tubasuje tubabwira ngo Imana ibamugisha ko guhitamo ibiganiro byacu. Abari ku mugabane wa Oceania, turasuje namwe Imana ibahe umugisha. Nkuko mubona kuri kamera ya Gusenga everyday turi kumwe na Dr. Revera Pasiteri Mpazibire. Guraho uraho neza? Amakuru ni meza cyane. Amakuru y'imisi? Turakomeye, turi bazima. Muraho murashima Imana? Turavuga ishimwe ry'Imana. Ego Pasiteri, umaze iminsi utahari utagaragara kuri Gusenga everyday, wabwira abakunzi ba Gusenga kuko hari abamaze igihe banyandikira bambaza ati Pasiteri yagiye hehe? Watangira ubabwira ahantu umaze iminsi? Naje rero, nari maze iminsi ndahari, ariko naje. Imana yabwa icubahiro dushoboje kugera ahangaha. Ego urugendo rwagenze amahoro mwe mwagenzemo? Neza cyane, neza cyane. Uko kw'Imana kwabanye namwe kabisa. Ego Pasiteri, rero mwatangira musuhuza abantu munasenga Imana. Nongeye kubasuhuza kuri channel ya Gusenga everyday. Twaye tudaherukanye ahisa meza abiri, ariko Imana igize neza ko twongeye kubonana. Ni Imana yabishatse, izina ryawe rihabwa icubahiro. Mana turagushimiye, turaguhimbaje ugize neza kuko waturinze mu minsi yacu yose yo kurama. Ni minsi tumaze dutandukanye na bene data, twaragiye mu rugendo wabanye natwe, tubona ukuboko kwawe. None tugarutse amahoro kugira ngo dukomeze gahunda ya channel ya Gusenga everyday. Wabwicero ugiye kudushoboje, turi imbere yawe rero. Reka ikiganiro cyawe cyo guhesha icubahiro izina ryawe no gufasha imitima ya benshi, abatuye mu migabane itandukanye y'isi, abatuye mu bihugu bitandukanye, bose bakeneye kumva ubutumwa bwiza. Bahazwe n'ijambo ryawe ko isezerano rye ritubwira ko abana b'abantu badatungwa n'imitsima gusa, ahubwo n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka arabatunga kandi akabahaza. Turasaba kugira ngo ijambo tuvugira hangari haza ubugingo bwa benshi aho bari hose, kugira ngo icubahiro cyawe kirusheho kumenyekana kandi izina ryawe rimenywe na bose, abantu bose baguhindukirire bitirirwe izina ryawe. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Pasiteri urakoze, Imana igumugisha. Pasiteri, tugiye kubaza ku bibazo ku rwandiko rwa Yakobo. Ikibazo cya mbere: ese izina Yakobo risobanura iki? Izina Yakobo usomye mu Itangiriro igice cya 25 umurongo 26, Esau na Yakobo bari kuvuka. Uw'imfura yari Esau, mu kuvuka uwa kabiri agiye kuza asohoka amufasha agatsitsino. Abari izina rikomoka risobanura ngo izina Yakobo rikomoka mu nyito yahawe n'ababyeyi be. Itangiriro 25 umurongo wa 26, aho bagiye kuvuka ari impanga, ariko Esau akavuka mbere. Ariko Yakobo mu kuja gusohoka ava mu nda ya nyina asohoka amufasha agatsinsino. Bisobanura ngo ni umuntu ufata mugenzi we agatsinsino akamujugunya imbere agahagarara aho yarari. Abantu babiri barahagararanye, umwe ari imbere y'undi, ariko inyuma akamufata agatsinsino akamuterera imbere
akongera agahagarara ahandi arashinze ibirenge. Ni ukuvuga ngo uko gufata agatsinsino ka Esawu byasobanura ko ashaka kumujugunya imbere kugira ngo ahagarare aho yari ahagaze mu muriganya. Uvuga ngo nufasha agatsinsino ka mugenzi we uri imbere ye akamujugunya hirya agasimbukira aho yari ahagaze akashinga ibirenge, aramuriganije. Nta niko yariganije Esawu nyine, nibwo iryo zina niho rikomoka. Ufata agatsinsino akajugunya imbere akahagarara, nuvuga ngo afashe umwanya utari uwe ariko awambuye mugenzi we wari uhagaze imbere ye, ni Yakobo. Nico bisobanura mu Giheburayo. Abantu benshi rero bavuga Yakobo, abandi bakavuga Jacques, ariko racine y'umuzi w'izina y'Igiheburayo ni imwe. Bose na bafata agatsinsino kuri imbere yabo bakabajugunya imbere, niko risobanura, ni umuriganya. Urakoze cyane. Nike kintu kidasanzwe kivugwa mu rwandiko rwa Yakobo mu mateka? Ikintu kidasanzwe mu mateka kivugwa ku rwandiko rwa Yakobo ntabwo abantu bari babizi, ariko nico gitabo cyanditswe mbere mu Isezerano Rishya muri 44, ibindi bikurikiraho. Ibyo benshi babona ruri inyuma muri Bibiliya ku rutonde, bakarutekereza ko rwanditswe nyuma, ariko nirwo rwanditswe mbere mu mwaka wa 44 nyuma ya Yesu. Izindi ziza nyuma. Ubwo wakurikiyeho ni Paulo wanditse Abatesalonike ba mbere muri 50. Ubwo ruba ibindi biza bisuka kugeza ubwo bageze ku bya nyuma. Urakoze Pastor. Ni kuko abantu bamwe badakunda gusoma urwandiko rwa Yakobo? Hari impamvu ebyiri abantu barutinya cyangwa barwanga. Icya mbere, hari ababona ko bitewe nuko Yesu ataboneka kenshi, kuko Yakobo igice cya mbere umurongo wa mbere, Yakobo igice cya kabiri umurongo wa mbere haboneka izina Yesu gusa, nta handi muri urwo rwandiko. Abantu rero basoma babura izina Yesu bakaruzinukwa ntibarwiteho. Iyo ni impamvu ya mbere, kuba Yesu aboneka gake kabiri gusa. Impamvu ya kabiri rero ituma barutinya nuko ari we wenyine mu banditse Isezerano Rishya warushijeho gushigikira kwizera kujanye n'imirimo. Abantu bakunda kuvuga gukizwa, abantu bakunda kuvuga gakiza, bakakunda kuvuga kwizera, ariko iyo ugeretseho ko kwizera kw'Imana yemera ari ukugaragajwe n'imirimo, abantu bamwe baracogora bagacika intege. Abantu benshi bakunda kuvuga ariko ntibakunda gukora. Yashigikiye imirimo rero bamwita umwanditsi w'imirimo, kandi ushigikiye imirimo. Iyo bavuga ngo kizwa ariko bigaragarire mu mirimo ukora, abantu benshi baratinya. N'ibyo bibiri, kuba Yesu ataboneka kenshi, kaboneka kabiri gusa, igice cya mbere umurongo wa mbere, igice cya kabiri umurongo wa mbere. Kuba noneho Yakobo yaranditse amagambo yerekana ko kwizera guhamya n'imirimo, byateye abantu ubwo bituma rusomwa n'abantu bake. N'ibyo bintu bibiri bituma barukwepa bakarukikira. Urakoze cyane. Ese ari ba Yakobo bangahe muri Bibiliya? Ubundi usabye ijambo ry'Imana urasanga hari Yakobo mwene Isaka, ubwo ni 5 muri rusange. Hari Yakobo mwene Isaka, hari Yakobo mwene Zebedayo, hari Yakobo mwene Alufayo. Abo bombi batoranijwe mu ntumwa 12 Yesu yatoranije muri Matayo 10 umurongo waho wa 2 kugeza ku murongo waho wa 4. Hari Yakobo mwene Zebedayo, hakaba na Yakobo mwene Alufayo, noneho hakaba n'undi Yakobo ari we se wa Yuda bita Tadayo, noneho hakaba na Yakobo uyu mwene se wa Yesu wanditse uru rwandiko. Ubwo ni ukuvuga ngo Yakobo mwene Isaka umwe, Yakobo mwene Zebedayo 2, Yakobo mwene Alufayo 3, Yakobo se wa Yuda bita Tadayo 4, Yakobo mwene se wa Yesu ari wanditse uru rwandiko. Ni 5 bavugwa muri Bibiliya. Urakoze Pastor. None kwihangana kuvugwa muri urwandiko rwa Yakobo kuva ku muntu bwe cyangwa kuva ku Mana? Kwihangana kuvugwa ni ukubarwa mu mbuto z'umwuka, kandi Imana ni umwuka. Ubwo nuvuga ngo kwihangana gushobora guhesha ubugingo. Yakobo yavuze ngo hahirwa uwihangana akageza imperuka, niyo zahabwa ikamba ry'ubugingo. Kuri ya kwihangana ni imbuto y'umwuka nk'uko babivuga mu Bagalatiya igice cyaho ni icya 5 umurongo waho wa 22, ngo ariko imbuto z'umwuka nizi. Kuko mu zindi ndimi bavuga imbuto y'umwuka, ko imbuto zose zishamikiye ku rukundo, ariko mu Kinyarwanda bavuga ngo ariko imbuto z'umwuka nizi: ni urukundo, ni ibyishimo,
ni amahoro, ni ukwihangana. Iyo mbuto ya kane ikurikirwa no kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka, kwirinda, kugwa neza. Iyo mbuto yitwa kwihangana iva ku Mana. Nta muntu wakwihangana bidaturutse ku Mana, biturutse ku mubiri gusa, kuko ni imbuto y'umwuka, kandi umwuka niyo Mana. Ubwo ruvuga ngo bituruka ku Mana. Urakoze Pasi. Nijyari kurobanura ku butoni mu bantu byemegwa, kandi Yakobo yaranditse ko kurobanura atari byiza. Iso muri igice cya kabiri, igice cya kabiri usomye neza urasanga byanga cyane kurobanura ku butoni abantu bose. Umuntu agomba kwerekana yari umukristo ko bangana, ariko bakaba batandukanye muri kamere zabo. Nuvuga ngo bashobora kuba ntibatandukanye imbere y'Imana, kuko Imana itureba kimwe, ariko bakaba bafite impano zitandukanye. Iyo ugiye kubakoresha rero ntugendera ko abantu bangana, ureba ko barushanwa mu mpano zitandukanye. Naho ngaho ubutoni bwemerwa. Ni igihe watoranije umuntu biturutse ku mpano arusha abandi, kuko iyo mpano igomba gukora. Nta waguseka rero niba umuntu umwe ari dogitere undi atazi gusoma, bakaba batakaze karabonetse mwandike. Nuvuga ngo utazi gusoma ntabwo aragakora, ariko ntabwo utanga akazi nta mwanga. Niko n'impano z'umwuka zimeze mu itorero. Hari abafite impano nyine zo kumenya, impano zo gukora ibitangaza, impano z'ubwenge, impano zo gusengera abarwayi, impano zo kwizera, impano zo gukora ibitangaza, impano zo guhanura, impano zo kuvuga indimi, impano zo gusobanura indimi, impano zo kugira ubuntu, impano zo kugira imbabazi, impano zo guhugura, impano zo kuyobora, impano zo kwizera. Ni impano nyinshi ziboneka mu byanditswe byera. Rero iyo ugiye gutanga akazi, ureba impano ihuje n'akazi agiye gutanga uwo muntu. Icyo gihe ntabwo warobaneye ku butoni, oya, ni impano ziba zabatandukanije. Ariko ubundi abantu imbere y'Imana barangana. Kubakunda bakunde kimwe, ariko kubaha akazi ube buri wese icyo ashoboye. Ntabwo waha umuntu akazi adashoboye rero ngo nuko wanze kurobanura ku butoni, oya. Iyo uhaye umuntu akazi kubera ubushobozi arusha abandi, ntabwo ari ukurobanura ku butoni. Icyo gihe ni ubushobozi cyangwa se impano yarobanuye ku butoni, si wowe. Biremewe rero kurobanura ku butoni iyo bigiye mu mpano, ariko iyo bigiye ku gaciro k'umuntu nk'ikiremwa cy'Imana, abantu bose barangana. Urakoze Pastor. Ni uko bavuga ko ururimi ari umuriro mu rwandiko rwa Yakobo. Ururimi ni umuriro koko. Ijambo ry'Imana riravuga ngo rutanya abantu babiri bari bakundanye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo rutanya imiryango. Ijambo ry'Imana riravuga ngo rutanya amoko. Ijambo ry'Imana riravuga ngo rutanya amahanga, ruvuga ngo rutanya n'ibihugu. Ururimi ni umuriro kuko rutanya byose. Bavuga ko ari umuriro kubera ubusabwe bwabwo bukongezwa bukagera hagari. Ijambo rimwe ryo kubesha riragenda rigakwirakwira rikagera ku isi yose, cyane cyane iyo rije mu buryo bwo guteranya amahanga. Rirasohoka, yamara gusohoka aho ritangire rikahakwira, rikongera rigasama naho ritavugiwe, rikagera no ku batararyumvise. Nuvuga ngo rigatwika nk'uko agakara gatwika ishamba ryose rigashira kubera agakara gato gusa. Akariro gake gatwika ishamba ryose rigahubangana, rigashira, rikayonga, rigakongoka. N'akarimi rero ijambo rimwe rivuzwe, iyo ari iryo gukiza rikiza benshi, iyo ari iryo gusenya risenya benshi. Ijambo ry'ubutumwa bwiza rikagenda rigakwira amahanga yose, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo mugende mu mahanga yose mubahindura kuba abigishwa banjye. Ijambo ry'ubutumwa bwiza Yesu yaduhaye gutwara ni iryo guhindura amahanga yose kuba abigishwa ba Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo iryo jambo rirakwirakwira rigakwira amahanga yose, kuko ni isezerano ry'umwami wacu Yesu. Ni iryo kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo Imana tumenyekanishe Imana mu mahanga yose. Ariko n'ijambo ryo gusenya naryo riragenda rigasenya abantu babiri, rigatandukanya inshuti, rigatandukanya imiryango, rigatandukanya ibihugu, rigatandukanya amahanga yose, rigatandukanya isi yose rikayisenya. Rya jambo rikagenda rikongeza nk'umuriro. Nandizo mpamvu bavuze ngo ururimi ni umuriro kandi rwuzuye ubusabwe bwica. Ruteranya abantu,
rugateranya imiryango, rugateranya ibihugu, rugateranya amahanga, barwita umuriro. Umuriro ni ikintu rero kibi gitwika kigatangira ahantu hato ariko kikazaza gusozereza ahantu hagari kandi gitwika. Icyakora iyo ururimi rukoreshejwe mu byiza n'ubundi rurabikwirakwiza bikagera kure, bikagera hose. Uretse ko ibyiza bitihuta nk'ibibi, ariko byose biragenda bigakwirakwira. Ko Yesu abwira intumwa ze ngo mugende, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindura amahanga yose kuba abigishwa banjye. Ni isezerano twahawe yitwa inshingano ikomeye Yesu Kristo yahaye abigishwa be. Nubango ni Great Commission. Iyo nshingano ikomeye Yesu yahaye abigishwa bigomba kugenda ikagera mu mahanga yose, ihindura amahanga yose kuba abigishwa ba Yesu, ivuga ibyiza. Ariko nivuze bibi irasenya ikagera mu mahanga yose. Nico mpamvu bavuze ngo ururimi ni ikintu cuzuye ubusabwe bwica. Ikintu gitanga umugisha gikoresheje ururimi cyaje kuvuma ntigihindure rwa rurimi. Rwa rurimi riri mu kanwa kamwe rugatanga umugisha kandi rukavuma abantu baremwe mu ishusho y'Imana. Rubango ruratanga umugisha, wa mugisha ukagera ku bantu koko baremwe mu ishusho y'Imana. Ariko niyo ruvumye wa muvumo nawo ugera ku bantu baremwe mu ishusho y'Imana, kandi arurimi rumwe ruri mu kanwa kamwe. Nizo mpamvu rutangaje, ni umuriro koko wuzuye ubusabwe bwica. Urwo ni rwo ruvuma kandi rugatanga umugisha. Abahawe umugisha bivuye ku rurimi rumwe, hakagira n'abahabwa umuvumo bivuye ku rundi rurimi. Ni ikintu gitangaje cyane. Ni urugingo ruto koko, ariko rukongeza kamere y'umubiri wose, none rugasenya inyubako yose ari wo mubiri wa Yesu Kristo, rukawubomora, rugasenya. Ntabwo rusenya kugarukira ku ntera y'umubiri gusa, ahubwo rurasenya imiryango, rurasenya ibihugu, rurasenya amahanga iyo rwakoreshejwe nabi. Narizo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo ni ubusabwe koko bwica, ni ubusabwe bugwira bugakwira isi yose. Ni ururimi, ni umuriro utwika, ni umuriro ukongora. Akariro gake gusa gatoya umwana afashe mu ntoke, iyo kamucitse kakagwa mu shamba, iyo ari igihe cy'iki kararanda kagakwirakwira, rya shamba ryose rigakongoka. Zo mpamvu bavuze ngo ururimi ni umuriro. Ururimi ni umuriro. Bibiliya hari ibintu ivuga Imana yanka kandi ururimi nago rurimo. Ni bingahe ibintu Imana yanka? Hari ibintu birindwi Imana yanka kandi n'ururimi rubamo. Urebye neza mu Migani igice cya 6 umurongo wa 16 kugeza kwa 19, hari ibintu byitwa birindwi Imana yanga kandi yanga nabi kandi bibabaza. Imana yanga amaso y'ubwibone. Imana yanga ururimi rubesha. Imana yanga amaboko yihutira kuvusha amaraso atariho urubanza. Imana yanga amaguru yihutira kugira nabi. Imana yanga umutima ugambirira ibibi. Imana yanga umugabo w'indari kwa uvuga ibinyoma. Imana yanga umuntu usanga abantu bari kuganira akazanwa no guteranya abavandimwe. Ibyo bintu uko ari birindwi Imana irabyanga, ikaga n'ururimi rubesha rero. Urakoze Pastor. Ikibazo cyacenda, Yakobo yavuze ko amakimbirane mu bantu akomoka n'intambara. Amakimbirane mu bantu mu buryo bugaragara akomoka mu by'abantu bararikira, batekereza, bita byiza ariko ari bibi. Abantu bakararikira bagatekereza ibintu bita byiza kandi ari bibi, bamara kubirarikira bikagora bikuzura mu mitima yabo, byamara kuzura imitima yabo bikabaniga, noneho hakaza intonganya, hakaza amakimbirane, hakaza intambara hagati y'abantu. Ni iby'abantu bararikiye. Ubundi ubwami bw'Imana ikiza cyabwo ni uko hatazongera kubaho kurya no kunywa, ahubwo hazaba ubwami bw'iteka bw'amahoro. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'ibaraso ubwo kurya no kunywa, ahubwo ni ubw'amahoro. Ni ukuvuga ngo abantu bateranywa n'ibyo bararikiye byari bisanzwe bibitse mu mitima yabo. Atari ukurya ntaco abantu bapfa, atari ukunywa ntaco abantu bapfa.
ubuzima bw'isi nibwo bubateranya kuko burimo kurya no kunywa kandi abantu benshi bakararikira ubutunzi bw'isi n'ibihendo kwijambo ry'Imana yavuga ngo bamwe murimo ngo bahwanye n'imbuto zabibwe mu mahwa bigaragara ko basobanuye ko ari abumva ijambo ry'Imana maze ibihendo by'isi n'ubutunzi bikaza bikanigira ijambo muri bo intambara zikavuka amakimbirane ntiyabura ahantu hari abantu ariko bagakiranuka ariko amakimbirane ateranya abantu ni amakimbirane ava ku byo bararikiye bibi. Urakoze Pastor. Yakobo yerekana ingaruka mbi ku bantu bagira imitima ibiri. Iyo mitima ibiri ni iyi. Imitima ibiri ni ugukorera ijuru n'isi. Ubundi imitima ibiri ni ukurarikira ibintu bibiri bitagana mu cerekezo kimwe, gukorera Imana ugakorana na Satani. Icyo gihe ukejeje ababi babiri. Icyo gihe habaye guhangana noneho kw'ingabo ebyiri kandi zose ukazibonekamo. Icyo gihe rero ijambo ry'Imana ravuga muri Yakobo igice cyaho cya 7 aravuga ngo umuntu w'imitima ibiri anamuka muri byose ntaca abona arahomba kuko mu mpande zose ntaca abona ameze nk'itoro ry'Laodikiya ntirikonje ntirishushe kuko ryararikiye iby'ubugingo rirarikira n'iby'ubutunzi bw'iyi si rigiye gutambuka rigana mu byerekezo bibiri bitandukanye biri opposé. Nubango aragenda agana mu byerekezo bibiri bitandukanye aburi yaje kuko adashobora kuavansa ngo agire iterambere muri byombi. Akunze isi akunze n'iby'ubugingo byose ntacaratera imbere kuko byose biranigana kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo nta ukeza abami babiri. Umuntu wakunze iby'isi nabikunda bishitse cyangwa akunze iby'ubugingo nabikunde abishitse. Yakobo rero yaravuze ngo abantu nkabo b'imitima ibiri banamuka muri byose haba iterambere riramusiga haba n'iterambere ryo mu buryo bw'umwuka riramusiga. Nicyo cyabaye ku itorero ry'Laodikiya riraburirwa ngo kuko udakonje kandi ntubire ahubwo ukabura akazuyaza ukaba wabuze icerekezo ngiye kukuruka. Iherezo ry'umuntu w'imitima ibiri ni ukurukwa n'Imana, ntabwo yongera kubana nayo kuko afite imitima ibiri. Imana ntibona ariko na Satani nawe nta mucuncumura y'imigisha ye yose kuko imigisha ye Satani nawe arayitanga. Pastor akoze. Ese Pastor Yakobo yerekanye isengesho rigira umumaro rimeze riti? Abantu barasenga koko ariko benshi basenga batazi intego yo gusenga. Abantu benshi bagambiriye gusenga bashaka kugira ngo be guhura n'ibibazo bari ku isi. Oya ntabwo ari intego y'amasengesho y'Imana. Amasengesho ni umugambi wo gusaba imbaraga z'Imana kugira ngo Imana ikwambike ubashe kunesha ibigeragezo uhurira nabyo ku isi. Ntari ukuvuga ngo amasengesho akuzitira ibigeragezo oya. Wasenga cyane wasenga buhoro ko wasenga kose wasenga ukiranutse ariko umugambi w'amasengesho ni ukugira ngo wambare imbaraga zo guhangana n'ibibazo duhurira nabyo hano mu isi. Usomye na Luka 22 murongo wa 39 kugeza 44 hari amagambo Yesu yavuze. Ijambo ry'Imana avuga ngo yigira hirya abwira abigishwa be ngo mube maso mutagwa mu mosha. Yigira hirya nk'intera arasenga. Agiye gusenga aravuga ngo data niba bishoboka iki gikombe rikindenge ariko bye kubuko nshaka ahubwo bibuko shaka. Ijambo ry'Imana ntabwo rivuga ko igikombe cyamurenze ahubwo rivuga ko marayika wo mu ijuru yamanutse akamwongera imbaraga kugira ngo abashe kukigotomera kandi asohoze umurimo wa se. Nuvuga ngo n'igihe Petero nawe yafataga inkota akayikura mu rwubati agaca ugutwi kumwe mu bagaragu b'abatambyi kukagwa hasi, Yesu yaragufasha gusubizaho aravuga ati Petero ntabwo ari ukurwana kwanzanye, ntabwo ariko nagambiriye. Iyo nshaka kurwana nari gutelefona data mu ijuru akanyohereza legion 12 n'abasirikari barenga hafi 72,000 bari kugota abantu kuko legion imwe ni 6,000 bari kubagota ntihagire n'umusimbuka. Ariko mbikoze ubushake bw'Imana bwasohora bute? Aramuhakanira. Nuvuga ngo urugamba rwacu si urw'umubiri. Ubwo rero umuntu usenga ntabwo asenga kugira ngo adahura n'ibibazo, arasenga kugira ngo nibiza abashe guhangana nabyo. Nta nibyo bizana kenshi kugeragezwa kw'abera.
iyo abera bageragejwe haba hari impamvu. Icya mbere hari impamvu yo kugorora Imana iba yateguye mu Baheburayo igice cya 12 umurongo wa 5 n'uwa 6. Hari impamvu yo gutegura. Iriya mpamvu yo gutegura rero nigendana n'amasengesho. Gutegura kugira ngo ubanze umenyere ibigeragezo bito, ntuzahura n'ikiremereye naco ubashe guhangana nacyo. Rero Yakobo yaravuze ngo isengesho rigira umumaro ni ryo gukiranuka. Nubwo abantu basenga cyane bagasenga ibihe byinshi, ariko yaravuze ngo isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro iyo asenganye umwete. Kandi Yesaya nawe yabivuzeho. Yaravuze ngo mbese ukuboko k'Uwiteka kuraheze ngo abashe gukiza, cyangwa ugutwi k'Uwiteka kurapfuye ngo abashe kumva? Aravuga ngo ya, ahubwo gukiranirwa kw'abantu niko kutuma Imana itumva, n'ibyaha by'abantu nibyo bituma noneho itarambura ukuboko ngo isame ikize. Nubango Imana ishoboye gutabara kwifite ukuboko kwayo kugera hose. Imana ishobora kumva kuko yumva byose, ariko gukiranirwa kw'abantu n'ibyaha byabo bituma ibima amaso ikanga no gutabara. Urakoze Pastor. Ese Yakobo arashaka kuvuga iki ku byo gutwikira ibyaha byinshi? Ku byo gutwikira ibyaha byinshi ziba bivuze wenyine, kuko yaravuze ngo aho imbabazi ziri hatwikira ibyaha byinshi. Ariko na Petero yabivuzeho ya mbere igice cya 4 umurongo wa 8 yaravuze ngo mukundane urukundo rwinshi kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Bisobanura ngo umuntu ugukunda ntabwo akuvuga inenge. Umuntu ugukunda ntabwo akunegura mu byaha gusanze, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo arakugendera ahubwo akakwigisha. Naho umuntu uvuga ibyakubayeho ni umuntu kwanga, ariko umuntu ugukunda arakubaza, yamara akakwigisha, yamara akagufasha. None rero Petero na Yakobo icyatumye bavuga ngo ukunda undi atwikira ibyaha byinshi, ni uko utabona ibyaha byamugenze ngo byamamaze, ahubwo ni uko umuyobora ukamufasha kubivamo ntubyamamaze. Kuko hari ibintu byinshi bya 8 bigaragaza ko umuntu akwanga. Ndavugaho icyo kimwe gusa, yamamaza inkuru mbi yakubayeho ariko ntiyamamaze ibyiza. Ikindi noneho rero akwirakwiza intege nke zawe, ntakwirakwiza imbaraga zawe, ni umuntu kwanga. Ese Pasiteri, gutwikira ibyaha byinshi ni byiza? Gutwikira ibyaha byinshi arabihisha, ariko akakwigisha ngo bivemo. Ntabwo abibwira abantu. Umuntu wakubonye mu cyaha akakibwira abandi abakwanga, ariko iyo akibonye haragusanga avuga ati ntabwo ari cyiza kibuvemo mwene data. Icyo gihe nibyo bita gutwikira ibyaha byinshi, biva mu rukundo. Kuko Petero yaravuze ngo mukundane urukundo rwinshi kuko urukundo rwinshi rutwikira ibyaha byinshi. Nubaho ntabwo sebanya, ntabwo basebya bagenzi babo mu ntege nke bababonyeho. Urakoze Pastor. None se Yakobo wafashe umwanzuro uheruka mu nama yabereye Yerusalemu igihe cy'intumwa, nubu muri babandi muri baba Yakobo 5 ni Yakobo mwene Zebedayo niwe wafashe umwanzuro mu gihe cy'inama yabereye i Yerusalemu. Bari kwiga ukuntu abanyamahanga bakijwe bazabana n'abayuda bakiriye Yesu. Ni Yakobo mwene Zebedayo niwe wafashe umwanzuro. Aravuga ngo tubabuze ibinizwe n'amaraso no gusambana, ngo ariko ibindi byose mudohorere abanyamahanga, mwe kubasaba byose ngo bamere nk'abayuda ko nta wiremye muri bo. Urakoze Pastor. Ikibazo cya nyuma, hagiye Yakobo na Yohana bene Zebedayo, umukuru muri bombi ninde? Yakobo yari garafurere wa Yohana, Yohana yari petit frere wa Yakobo, ariko bose ari abana ba Zebedayo. Kandi bose batoranijwe uko ari babiri kuba mu ntumwa 12 za Yesu. Pasiteri, tugana ku musozo, nihe nama wagira abakristo bakurikiye ibibazo kuri urwandiko rwa Yakobo? Abakristo bakurikiye urwandiko rwa Yakobo bagomba kumva ko kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Ubundi imirimo ni bicyo gihamya ko umuntu koko afite ibyo yizeye. Narizo mpamvu habaye kuvuga ngo nyereka kwizera kutagira imirimo, nanje ndakwereka kwizera kugaragazwa n'imirimo.
abakristo rero bikuremo kwizera gusa, kuko mu ba Filipi igice cya mbere umurongo wa 29 haravuga ngo ntabwo twahamagariwe kwizera gusa, ahubwo twahamagariwe no kubabazwa ku bwa Kristo Yesu. Umuntu rero wizeye bizagaragara ko ari ukuri, ari uko agaragaje imirimo yo gukiranuka. Nizo mpamvu mu bizaduherekeza abantu baba bari kuva mu mubiri, baba bari imbere y'intebe y'imanza, baba bari mu gihe cyo guhabwa ingororano, mu gice cya Yesu Kristo, igihe cyo gutanga ingororano, itorero rimaze kuzamurwa. Iyo umuntu apfuye ntabwo aherekezwa n'umugabo we, iyo umuntu apfuye ntaherekezwa n'umugore we, iyo umuntu apfuye ntawigeze aherekezwa n'abana be, nta muntu upfa ngo aherekezwe n'inshuti ye, bose baramujyana bamugeza i Rusororo bakajugunya bakagaruka. Umugore we ntabwo asigarayo, nubwo bamubwira ngo sigarayo kuko umugabo wawe ari yari, aranga. Abana musigare, baranga. Abamubyaye musigareyo, bakanga. Ariko ikintu kiguherekeza mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 13 haravuga ngo kuko imirimo yabo ijanye nabo ibaherekeje. Nizagaragara mu gihe tuzaba turi imbere y'intebe y'imanza, nizadutsindishiriza. Kandi Yesu igihe cyo gutanga ingororano niyo azareberaho, n'uvuga ngo ikintu mudatandukana kiba inshuti yawe mu buzima bwawe bwose ni imirimo yawe. Ntabwo ari umugabo wawe, ntabwo ari umugore wawe, ntabwo ari umwana wawe, ntabwo ari ababyeyi bawe, oya. None ndagije mvuga ngo abakiranutsi, abera b'itorero, mukora imirimo myiza kugira ngo kwizera kwanyu kuzagaragazwe nayo kandi zabaherekeze mu izina rya Yesu. Pastor, reka tugushimire tukubwire ngo Imana igumugishe. Reka dushimire nawe warubanye natwe muri kiganiro, tukubwire ngo nawe Imana igumugishe. Reka dushimire umuntu wakanze subscribe cyangwa wakoze sabone. Reka dushimire umuntu ufata ibiganiro byacu akabisharinga, cyaka biparita, cyaka bihereza inshuti ye. Reka tukubwire nawe ngo Imana igumugisha, Imana iguhire, Imana imva amasengesho. Urashobora kuba bwa mbere ugeze kuri gusenga everyday, tugusaba ukanda subscribe cyangwa ukora sabone kugira ngo uzazubona ibiganiro byacu bitakugoye. Reka tubashimire tubabwira ngo Imana ibahumugisha. Kiganiro nawe utaha. Shalom shalom. Shalom shalom.